Itashimwe bakundwa kandi inshuti z'umusaraba wa Yesu Kristo, ndabasuje mwese aho muri hose mu mpande z'isi, abari muri Amerika, abari muri Australia, bari ku mugabane w'Uburayi, abari muri Amerika y'Amajyepfo n'Amajyaruguru, Afurika by'umwihariko ndetse no mu gihugu cyacu. Amahoro y'Imana ari muri mwebwe. Ndi Evangeliste Robert Ndemezo, ubwiza butumwa bwiza. Ndashimira Imana rero impaye umwanya yo nongere dusangire ijambo ry'Imana. Uyu ni umunsi wa kane w'amasengesho y'iminsi 40, afite insanganyamatsiko dusanga mu gitabo cy'Imigani nk'uko cyanditswe na Salomo mu gice cyaho cya 23 umurongo 23, aho birivuga ngo gura ukuri ntuguranire, gura ubwenge no kwigishwa n'ubuhanga. Hanyuma rero uko tubivuga iyo niyo nsanganyamatsiko niyo simu y'iminsi 40 y'amasengesho. Nongere nkangurire abakunzi b'ijambo ry'Imana cyangwa se abakunzi ba televiziyo gura ukuri online TV, maze iminsi mbaha ntambutse ubutumwa bw'ijambo ry'Imana cyane, ndangi kimwe kirashize, ariko nanabararikira mu minsi igiye kuza cyangwa se kino cy'umunsi cyo gutangira, hagiye gutangira gucaho ikintu cyitwa ubuhamya bwa Ndemezo. Ndemezo ninde? Ndemezo wa kera ninde? Ndemezo uyu munsi ninde? Ni ubuhamya bunini cyane bwinshi kandi bunini, buzafata mu bice cyangwa se ibice bitanu. Ndanabararikira kugira ngo muzabukurikirane, munamenye ubabwiriza ijambo ry'Imana yari muntu ki, yarinde, ese mumenye mugire amatsiko yo kumenya Ndemezo uwo ari we. Hanyuma rero ubwo buhamya buzabu bufite pati ya mbere harimo kavukire, pati ya kabiri ifite iri ku bigendanye n'ubusinzi bw'inzoga, pati ya gatatu ku busambanyi, pati ya kane ku rushako n'intambara zo mu rushako, pati ya gatanu kureba imbaraga z'Imana ku buzima bwa Ndemezo. Reka rero tuzashaka kwigishaho, ahubwo uyu munsi Imana yampaye amagambo meza kandi ashyize ku mutima. Ndajya gutonda dusenga Imana, hanyuma umwuka w'Imana aze abane natwe, hanyuma twumve ijambo ry'Imana. Hanyuma rero nakangurira abatarakora subscribe ngo biyandikishe. Ni umwanya wo kwiyandikisha, ukora kuri subscribe ukazogera kujya wumva ukajya wakira notification igihe cyigisho cyangwa ijambo ry'Imana ritambutse kuri channel ya Gura kuri online TV. Gakora comment, gakora like, ni byiza, tuzabashimira cyane. Kandi tunakomeza gushishikariza nanone abayikoze, turabashimiye cyane. Turizera yuko ubugingo bwanyu mukomeje kugenda buhemburwa n'ijambo ry'Imana cyangwa ubutumwa bwiza ducisha kuri iyi channel. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusenge Imana rero kugira ngo Imana ibane natwe. Imana nziza, Imana yacu, Imana ishobora byose, ndagushimye ndaguhimbaje ku munsi wa kane w'amasengesho, kuba wemeye ko nongeye gusangiza ubwoko bwa ijambo ryawe aho buri hirya no hino mu mpande z'isi, kugira ngo Uwiteka uw'ijambo ryawe rikora ku mutima umuha agakiza kandi umuruhuri. Waravuze ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura, munyige ko ndi umugwaneza kandi uheje umutima, kugira ngo namwe muzabone uruhukiro mu mitima yanyu. Urakoze rero, reka mwe igikoresho wivugire, ntangiranye nawe usozanye nanjye, ni mu izina rya Yesu nsabye nizeye, amen. Bene data, mbazaniye ijambo dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Danieli, umuhanuzi mukuru Danieli, umuhanuzi mukuru mu isano rya kera, kuri paje ya 423 muri bamwe Bibiliya zera, bafite Bibiliya yera ni muri paje ya 423. Turasoma igice cya mbere umurongo wa 8. Maze Danieli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino cyangwa vino. Dasubiramo. Maze Danieli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga, aricyo cyatumye yinginga umutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Imana nishimwe cyane. Turongera dusome mu
rwandiko Paul intumwa yandikiye itorero yandikiye Timoteyo rwa kabiri. Paul intumwa yandikiye Timoteyo ni igice cya 4 murongo waho mu wa 6. Ngo kuko jyeweho maze kumera nk'isoko gicaniro, igihe cyo kugenda kwanjye gisohoye, narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera, ibisigaye imbere cy'ikamba byo gukiranuka, ahasigaye imbere cy'ikamba byo gukiranuka, iby'umwami wacu umucamanza utabera azama kuri urya munsi. Ndasoza mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo igice cya 11 murongo wa 13. Ngabo bose bapfuye bakizera bataraba ibyasezeranijwe, ahubwo babiroraga biri kure cyane, bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mu isi. Abavuga batyo baberekana yuko bashaka gakondo. Iyo baba barakumbuye bavuyemo, baba barabonye uburyo bwo gusubirayo. Ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza, ari yo mu ijuru. Cyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo, kuko yabiteguriye umudugudu. Imana ishimwe cyane. Bene data bakundwa kandi inshuti z'umusaraba wa Yesu Kristo, nongeye kubasuhuza kandi nongeye kubashimira mwe abateze amatwi ijambo ry'Imana. Mbazaniye insanganyamatsiko cyangwa se topic ivuga ngo kurwanya intambara nziza nk'abana b'Imana. Kurwanya intambara nziza nk'abana b'Imana. Hanyuma turaza kureba ibintu 5 biranga umuntu urwanya intambara nziza, biranga umugore urwanya intambara nziza, biranga umugabo urwanya intambara nziza, biranga abasore n'inkumi barwanya intambara nziza, yaba mu nzu y'Imana no hanze y'inzu y'Imana. Imana ishimwe cyane. Hanyuma tuze no kureba ibintu nka 3 by'ingenzi twakora kugira ngo nawe urwane intambara nziza nk'uko bikwiriye. Hanyuma rero iyo tuvuze kurwana intambara nziza ni iki? Ni ugukora ibintu nk'uko Imana ibishaka, ni ugukora ibintu nk'uko bikwiriye, ni ugukora ibintu nk'uko Imana yabikora iramutse ihagaze mu gihe cyawe, ihagaze mu mwanya uko yabikora neza, niko ukwiriye kubikora. Imana ishimwe cyane. Hanyuma kurwana intambara nziza rero, aha nshobora kukubaza ngo wowe urimo urarwana ute mu rugo rwawe? We mugabo mu rugo rwawe urimo urarwana ute intambara? Kuko ntabwo uzazicika, ntabwo bishoboka. Iyo yavuze mu bice 7 bavuga ngo nyiri mu isi cyafashe ibihe mu nyakiri mu isi abagifashe ibihe mu ntambara. Imana ishimwe cyane. Hanyuma wowe urimo urarwana ute intambara uyu munsi y'umwuka? Ese urimo urarwana mu buryo bw'umubiri cyangwa mu buryo bw'umwuka? We mugabo, we mushumba, we mupastor, wowe bavuga butumwa bahanuzi, murimo murarwana intambara mu buhe buryo? Intambara birivuga ni ukurwana mu buryo bw'umwuka. Umukristo ntakwiye kuba umunyamahane, ahubwo umukristo akwiye kurwana intambara yo mu mwuka, arwanisha intwaro z'umwuka wera, intwaro z'Imana usanga mu Efeso 6:12 ukagera ku 10:16. Hanyuma ntabwo turwana mu buryo bw'umubiri, no, ntabwo bishoboka. Twe turwana mu buryo bw'iki? Mu buryo bw'umwuka, dukoresheje intwaro z'Imana. Hanyuma kurwana intambara nziza ni ukurwana nk'uko Yesu abishaka, ni ukurwana intambara neza nk'uko Yesu abishaka. Reka twumve ingero z'abantu barwanya intambara nziza muri Bibiliya aha ngaha. Turebe umuntu witwa Daniyeli. Mu gice cya mbere biravuga ngo umwaka wa 3 Yoyakimu umwami wa Yuda ari ku ngoma, Nebukadinezari umwami wa Babuloni yateye Yerusalemu, ahanyaga abana b'Abaheburayo, arahanyaga ibintu byo mu nzu y'Imana, abitwa Babuloni. Harimo bita Daniyeli, harimo bita Ananiya, harimo bita Meshaki ndetse na Azariya. Bari abana bangahe? 4. Hanyuma umwami ategeka ko bano bana yavuze ko bagomba kuzana abana b'abanyabwenge badafite inenge i Yerusalemu, badafite inenge y'abanyabwenge, babahanga mu by'ubwenge, bajijutse, badafite n'inenge. Nabo 4 rero bazanye, barabaza nk'abanyagano. Hanyuma uwo mutware w'inkone za Nebukadinezari witwa Ashipenezi abahimba amazina yitwa Daniyeli ngo ni Beluteshazari, ahimba na Ananiya amuhimba Shaduraka, ndetse Meshayeli amuhimba Meshaki, hanyuma Azariya amwita Abedenego. Hanyuma
Daniyeli rero ngo abana bageze mu gihugu cy'i Babuloni banga kwiyandurisha. Daniyeli ngo agambira mu mutima we, Imana ishimwe cyane, Daniyeli agambira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'ubwami. No, bano bana bazi Imana bakoreye yariyo, bari bazi Imana yabo bakoreye, bari bayizi, banze kwigayisha. Imana ni ishimwe kandi Imana ntihabwe icyubahiro. Daniyeli ngo agambira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'ubwami. Bibiliya ngo abwira umutware w'inkone ze za Nebukadinezari, aramubwira ngo wowe ujye tugaburira ibishyimbo n'amazi ugerageze mu minsi ingahe? Mu minsi 10. Hanyuma uzabone uko uzabibona aba ari kuzakora. Hari iyihe mpamvu wakwibaza ngo ni iyihe mpamvu yatumye Daniyeli avuga amagambo? Bibiliya yavuze ngo yanze kugenda atiyanduza iby'isi. Icyambere, bari mu gihugu kitari icyabo cy'i Babuloni cy'abanyagano, bagenda n'abanyagano, ariko kuko bari bazi Imana yabo banze gutezuka. Daniyeli ni umuntu nkunda bifata icyitegererezo cy'ubuzima bwanjye, kuko Daniyeli ni umuntu wanze kwiyandisha ibyo kurya by'i Babuloni arabyanga, n'abagenzi bagambirira neza. Iyo niyo ntambara nziza. Kurwana neza mu buryo bw'umwuka ni ukugambirira ikintu Imana yanga nawe ukacyanga, icyo ukunda ukagikunda. Niko kurwanya intambara, uko niko kurwanya intambara nziza. Bari abanyamasengesho, yari mu mwuka w'ubwenge n'amahishurwa, yari umuntu ukunda kwerekwa cyane impano yo gusobanura amabanga y'Imana. Daniyeli rero kutagambira, nawe uyu munsi wanone mwene data ukwiriye mu byo urya kugambira ibi ntabwo ngomba kurya kuko ndi umwana w'Imana. Hari ibintu ntanywa kuko ndi umwana w'Imana. Hari intambara ntajyemo kuko ndi umwana w'Imana. Ntabwo ushobora gutongana, ntabwo nagira umujinya, ntabwo nagira ishyari kuko ndi umwana w'Imana. Iyo urimo kwanga ibintu Yesu yanze, urimo kugenda urimo gupfana na Yesu ku musaraba. Imana ishimwe cyane. Iyo urimo kwanga ibintu Yesu yangaga, uba urimo gupfana na Kristo ku musaraba ukazukana nawe. Imana ishimwe cyane. Hanyuma kurwanya intambara nziza ni ukwanga ibintu Yesu yanga, ukaba inshuti n'ibintu Yesu akunda. Hanyuma ntibazagukunda kandi bazanakwemera, kuko abanzi bazakwana benshi, n'ibyo birumvikana, n'ababisha bazakwana benshi, ariko wowe urwanya intambara nziza kugera ku rupfu. Imana ishimwe cyane. Hanyuma bano bana bari committed, bari bariyemeje gukorera Imana, nta gupfukamira izindi Imana usibye Imana yera, Imana yo mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Hanyuma wowe urimo arwanya iyihe ntambara mu rugo rwawe? Ese mu rugo rwawe ntiwasanga harimo intambara nyinshi, utumvikana n'umudamu, utumvikana n'abana, utumvikana n'umukozi? Reka duhindure turwanye intambara nziza. Umukristo arwanya intambara nziza, ahunga ibibi, agahunga, arinda umutima we, arahunga. Ahari intambara arahunga, ahari amagambo arahunga, ahari ubugome arahunga. Umukristo aho ategetswe guhora arwana intambara nziza. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero nambabwiye ngo ikintu cya mbere cyanga kurwanya intambara nziza harimo kudahindurwa n'iki? N'ibihe. Ndavuga ibintu bingahe? Bitanu. Kudahindurwa n'iki? N'ibihe. Umukristo ntabwo ahindurwa n'iki? N'ibihe. Iyo dusomye muri Yeremiya 17 umurongo waho wa mbere, Bibiliya ivuga iki? Amene umurongo waho wa 7 kuwa 9, Bibiliya ivuga ngo hahirwa umuntu wiringira Uwiteka akamubera iki? Ibyiringiro. Imana ishimwe cyane. Ngo azahwana n'igiti cyatewe bugufi iki? Y'amazi gishora imizi yacyo mu migezi, ngo ntabwo kizatinya amapfa nacana, ahubwo ibibabi byacyo bizahorana itoto. Imana ishimwe cyane. Imana ntihabwe icyubahiro. Bivuze ngo umukristo urwanya intambara nziza agomba kuba adahindurwa n'iki? N'ibihe. Igihe cy'ibyago byaje nagahinduka, nicyo kizaranga uwo muntu. Iyi nzara yaje ntabwo ushobora kuyimenya, ntabwo yiyandurisha iby'isi, ntabwo yiyandurisha imyambarire idakwiriye, ntakora iby'isoni ye, ntakora ibyaha biteye isoni no kubivuga. Iyo ageze mu bihe bidasanzwe, ntabwo ahinduka mu mivugire, ntabwo ahinduka mu mikorere. No, ni umukristo udahindurwa n'ibihe. Naho ababyeyi be bapfa bakagenda, naho ibyago bapfa byamugeraho, uyu muntu ntabwo ahinduka, kuko kwizera kwe kurakomeye muri Kristo. Imana ishimwe cyane. Yubakiye ku rutare rwa Kristo, ariwe Kristo. Yubakiye ku rutare, uyu muntu arakomeye cyane, ntabwo anyeganyega. Rero ubu kugira ngo urwanye intambara nziza, ikintu cya mbere kiranga umuntu urwanya intambara nziza ni uko adahindurwa n'ibije byose.
uyu muntu abasha guhuza ubuzima bw'umwuka n'iterambere ry'isi, abasha kumanaginga WhatsApp, Facebook, za Twitter, akabasha kwimanaginga akabihuza n'ubuzima bw'umwuka. uyu muntu ntabwo abiganyira kuko muri we yubakiye kuri Kristo. Imana ishimwe cyane. ari we buye rikomeza ifuka, ari we buye Kristo, ari we buye rikomeza ubugingo bwe. Imana ishimwe cyane. Icyo ni ikintu cya mbere. Hanyuma ikintu cya kabiri cyagufasha kumenya umuntu urwaye intambara nziza, icya kabiri agira intego muri we yo kubaha Imana. Bibiri ivuga iki muri Yobu 28 umurongo waho 28 ngo dore ko wowe cyane nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka. Imana nishimwe kandi Imana nihabwe icyubahiro. Kubaha Imana, kugira intego yo kubaha Imana. Yesu ni muri Yobu 27 umurongo wa mbere, Bibiri ivuga iki? Iravuga ngo dore umwuka w'Imana utuma mpumeka, ngo kandi ubugingo bwanjye gute buracyari buzima, ngo ntabwo nzemera ko ururimi rwanjye ruzariganya, nta nubwo umuntu wazavuga ibyo gukiranirwa, ahubwo gukiranirwa kwanjye ndagukomeje. Imana ishimwe cyane. ngo kandi zigahora nzapfira sinzikora kuba inyangamugayo, nta nubwo umutima wanjye uzagira icyo ndega nyiri hehe nyiri kuri iyi si. Ayo ni amagambo Yobu yavuze ahamya neza kubaha Imana. Imana ishimwe cyane. Umukristo rero urwaye intambara nziza, ikintu cy'akabiri kimuranga arangwa no kugira intego umutima we yo kubaha yo kubaha Imana. Imana nishimwe, Imana nihabwe icyubahiro. Hanyuma icya gatatu rero gituma cyagufasha kumenya umuntu urwaye intambara nziza, agira imyumvire y'agakiza. Imyumvire y'agakiza nta logike zibamo, no, ntabwo agira za logike, ntatsinda ku bintu. Iyo abantu baganira kuri bagenzi babo, we ntabwo ahatsinda, ahubwo abahuguza umwuka w'ubugwaneza. Ati ibyo bimwe ndetse mwabivuyemo katari byiza, mubireke birimo birabarimbuza. Avugana umwuka w'ubugwaneza. Twavuga ibintu byinshi, tugiye kuvuga ku bintu biranga umuntu urwaye intambara nziza, twavuga ibintu byinshi cyane. Imana ishimwe cyane. Ubutumwa ubwite kuko ubutumwa n'ubwawe n'ubwanjye. Imana ihabwe icyubahiro. Kugira imyumvire y'agakiza, iyo nsomye Samweli wa mbere 24 tubona Dawidi, tubona Sawuli ahiga Dawidi inshuro nyinshi. Ariko Imana niyo usomye muri Samweli wa mbere 26 tubona nanone ari mu butayu. Hari ubwo ari mu butayu bw'Inegedi n'ubwo muri Azafu ashaka kumwica. Ariko Imana yitanga Sawuli inshuro nyinshi mu maboko ya Dawidi. Hari agiye kumutera icumu ngo birangire, ariko ati no, sinaka kumwiteka yibyo gute yimikishije amavuta. Kabiri mu butayu bw'Inegedi yaravuze nabwo yaragiye kumwica amusaza mu buvumo, ariko ageza ikintu cy'umwenda we nabwo agira umutima umuhana Dawidi. Muze kuri Dawidi navuga ibintu 10 bikomeye cyane byarangaga Dawidi, ariko uyu munsi ntabwo bivugaho. Wenda nzabivuga tubone igihe, nzabivuga mu gihe kizaza. Ariko Imana yagiye isanga Dawidi Sawuli inshuro nyinshi mu maboko ya Dawidi. Isomye Samweli wa mbere 24 kuri 5 kujya kuri 7 ubona ko yamusaze mu buvumo bw'Inegedi, agiye kumwica aramwihorera. Iyo ni imyumvire y'agakiza, kuko yanze kurambura ukuboko ku muntu w'Iteka yimukishije amavuta. Mwene data ndagusanga ugire imyumvire y'agakiza, uvanemo logike nyinshi mu bintu by'Imana, mu bwonko bwawe uvanemo imibare myinshi, ahubwo ugire imyumvire iri sympathetic, ugire imyumvire ugire simplicity and flexibility mu by'agakiza. Mu gakiza hakeneramo flexibility, hakeneramo simplicity, guca bugufiya no kugira imyumvire myiza y'agakiza. Hanyuma ikirimbuye isi, ikirimbuye abakozi b'Imana barimbuwe no kwihagararaho, no kutagirwa inama, no kudakurwa ku izima, no gusenga iby'Imana, no kutumvira ijambo ry'Imana, no kutagena mu mahame. Nta kindi kibitera intambara barwana, bayirwana nk'uko bidakwiriye. Ukwiye kurwana intambara neza nk'uko Yesu abishaka, nk'uko bikwiriye, ukabikora neza. Imana ishimwe rero, Imana ihabwe icyubahiro. Haba haje bikamukitse inyota, kubera ko muri Timoteyo wa mbere 5:7 Bibiliya iravuga ngo abakuru b'itorero batwara neza, batekerezwe neza ko bakwiye guhabwa icyubahiro inshuro zingahe ebyiri. Ariko cyane cyane abarushywa no kuvuga ijambo ry'Imana no kwigisha. Niyo mpamvu rero twigisha amazi, tunywa amazi cyane, kuko bisaba imbaraga nyinshi. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Tone ko Daniel yise mu bice byaho 6 ubona ari ku ngoma ya Dariyo, naho haramfasha cyane.
Daniel ku ngoma ya Dariyo yari umuntu ukomeye mu bantu bange bakurikira iki umwami, baramurwanya, intambara zirarwanya. Mwene data ukiri muri iyi si ugikorera Imana bazakurwanya, bazakuvuga, nibatanakuvuga baza bafite ikibazo, bazakuvuga, bazakurwanya, bazakugira ishyari, ariko wowe uzarwanya intambara nziza byo kwizera, uzana ibyo kwizera, urugero rwawe uzarusoza amahoro. Imana ishimwe cyane, uzarusoze amahoro, hanyuma nawe uzahabwa ikamba ry'iki? Ikamba ry'ubugingo. Umugore navuga uce bugufiya, nasoza uce bugufiya, nta gusimbukana, utuze, niho kurwanya intambara nziza nk'uko Yesu abishaka. Imana ishimwe cyane, kandi Imana ihabwe icyubahiro. Birivuga iki aha ngaha mu bice bitatu bya Daniyeli? Daniyeli ngo bamushatse amafuta n'amakosa barayabura. Mu kazi ukora rwanya intambara nziza. Niba raporo itanga tariki 30 yitanga 29-28, mu rugo rwawe rwanya intambara nziza. Imana ishimwe cyane. Mu kazi rwanya intambara nziza. Ngo bamushatse amafuta Daniyeli barayabura, bamukora igicumuro, bamushaka igicumuro barakibura, kuko umwuka w'Imana wabaga muri Daniyeli. Imana ishimwe cyane, umwuka w'Imana wari muri Daniyeli, ngo Imana ikabana nawe ikamushoboza ibyo akora byose mu buzima bwa buri munsi. Ngo rero mwiringirwa cyane. Imana ishimwe cyane. Bibiliya yambwira ngo rero ngo Daniyeli muzeho icyaha, bamushakisha icyaha mu mategeko y'Imana ye. Aho ngaho rero niho babonye Daniyeli uwo ariwe ku Mana. Bibiliya ngo Daniyeli aza gusenga kangahe? Gatatu ku munsi nk'uko yasengaga. Iyo usenga cyane, usengana umwete, usenga gatatu ku munsi nk'uko ubyiyumvamo, urimo kurwanya intambara nziza kugira ngo umutoni ku Mana. Twe kurwanya intambara nziza mu gusenga, twe kurwanya intambara nziza mu kwigisha, twe kurwanya intambara nziza mu gusoma ijambo ry'Imana, mu guhugura, mu kwihanga, twe kurwanya intambara nziza mu bintu byose. Hanyuma rero ikintu cya kane ngiye kuvugaho kiranga umuntu urwanya intambara nziza ni ukwizera. Birivuga iki mu Baheburayo 11 n'anasoza, Abaheburayo 11 umurongo wa 13, ngo aba bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe, ngahubwo ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe, ahubwo ngo babiroga bikiri kure cyane bakabyishimira, bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira. Imana ishimwe cyane. Ngo abavuga batyo baberekana ko bashaka gakondo yo mu ijuru, yo mu isi kuba nziza. Ngo iyo bashaka, iyo bavuyemo baba barabonye uburyo bwo gusubirayo. Ngo ariko impamvu batasubirayo ngo ni uko bashaka gakondo nziza yo mu ijuru, yo mu isi kuba nziza. Ngo niyo mpamvu Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo. Mwene data, izi ni intwari za kera, ibi ni ibirangiye, ni nk'umutima z'Imana. Abangana n'abambana no kwizera. Mu Baheburayo ubona intwari zo kwizera. Aburahamu tubona Sara, tubona Abeli, tubonamo ba Enoki, twavuga ba Yakobo, twavuga Nowa abazi inkuge, twavugamo Mose ariko aba muri Egiputa akeneye kurenganwa n'ubwoko bw'Imana. Mose twavuga byinshi, ba Gideyoni, ba Baraki, twavuga ba Yefuta, twavuga ba Rahabu, twavuga mbizeye Imana. Imana nishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Hanyuma aha ngaha bene data, ingabo bose bapfuye batarahabwa ibyasezeranijwe. Imana ishimwe cyane. Ariko mu Baheburayo 11:6 ngo kuko budashoboka ko umuntu utizera Imana yabasha kwinezeza. Imana ishimwe cyane. Bene data, umuntu wegera Imana wese akwiye kwizera ko Imana iriho kandi ikagurira abayishaka bose. Kwizera rero ni ikintu cya kane gituma umuntu arwanya intambara nziza mu byo akora. Ukizera mu mirimo ukora, ukizera mu byo uvuga, ukizera mu byo ukora, ukizera mu kazi, ukizera mu rugo rwawe, bikaguhaniza n'iki? No gukiranuka imbere y'amaso y'Imana. Imana ishimwe kandi Imana ntabwo icyubahiro. Ikindi kintu cya kane kigaragaza umuntu urwanya intambara nziza. Hanyuma ntabwo warwanya intambara nziza utizera, ntabwo byashoboka, kuko umuntu utizera ntashobora kunezeza Imana. Umuntu urwanya intambara nziza ni uwizera mu byo akora, akizera mu byo akiringira Imana. Imana ishimwe cyane. Hanyuma iyo wibye ugasambana ugakora ibiteye isoni byose, Imana hanyuma undi ntiyizere, Imana ikufata nk'abo mbive neza kutizera Imana.
imana gushyira mu gatebo nk'uko abantu bose bakora ibyaha bisanzwe. hanyuma umuntu wizera imana akemera kuyoborwa nayo. kurwanya intambara nziza harimo kwemera kuyoborwa n'iki? n'imana. harimo kwemera kumvira imana, harimo kwemera kugendana n'iki? n'imana. uko ni ukurwanya intambara nziza, nubwo bitoroshye ariko hamwe n'umwuka w'imana birashoboka. kuko bidashobokera abana b'abantu bishobokera iki? bishobokera imana. imana nishimwe kandi imana ihabwe icyubahiro. kwizera rero, kwizera kurakomeye cyane bene data. udafite kwizera ntabwo bishoboka ko ushobora kurwanya intambara nziza nk'uko bikwiriye. hanyuma nsoza mu rwandiko rwa Paulo intumwa yandikiye Timoteyo, urwandiko rwa kabiri Paulo intumwa yandikiye Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 6. kuko jyeweho meze n'isoko ku gicaniro, narwanye intambara nziza, nsoje urugendo rwanjye amahoro. narwanye intambara nziza, narinze ibyo kwizera ngo ahasigaye mbiki ikamba ryo gukiranuka ry'umucamanza abera azama kurirya mu munsi. ngo kandi ibyo byari nabwo n'abamwizeye bose ambaratsinda gake cyane. Mene data, uyu ni Paulo intumwa. wakwibaza ngo wowe ese nawe umaze kumera n'isoko ku gicaniro? kumera n'isoko ku gicaniro icyo ushaka kuvuga bisobanuye kuba igitambo kizima imbere y'Imana. bisobanuye kuba igitambo kizima imbere y'iki? imbere y'Imana. mu Baroma 10:1 Paulo yabwiye itorero ry'Abaroma, arandika avuga ngo ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana. Imana ishimwe cyane. ngaratwinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo dutange imibiri yacu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'izina ryayo, ariyo kwikora kwacu gukwiriye. nuko rero bene data, ndabinginga ngo mutange imibiri yanyu kubw'imbabazi z'Imana, mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kwikora kwacu gukwiriye, tutishushanya nk'ab'iki gihe, ahubwo duhinduke rwose tugize imitima mishya, abyo bishimwe kandi bitunganye imbere y'amaso y'Imana. bene data rero, kuba igitambo kizima, kubera n'isoko gicaniro, ni ukuba igitambo kizima imbere y'iki? imbere y'Imana. ni uko ingingo zawe zose zikwiriye kuba ari ibitambo bizima, ari intwaro zo gukiranuka. nuko n'igihe ubuzima bwawe bwose bwimbitse mu kuri, n'igihe ubuzima bwawe bwose bwabereye urwibutso imbere y'Imana, n'igitambo kizima cyera gishimwa n'Imana. Imana ishimwe cyane. impamvu rero tubwiriza tudakijijwe, tugahanura tudakijijwe, tukaririmba tudakijijwe, tugashuma tudakijijwe, nta yindi mpamvu. ntabwo ingingo zacu ari ibitambo bizima. dukwiriye gutanga ingingo zapfuye zose mu Mana, zigapfa muri Kristo Yesu, zikaba ibitambo bizima imbere y'amaso y'Imana. ubu ni ukurwanya intambara nziza, niko kumera nk'umuswa ku gicaniro. ukava ku rwego rwo gupfa ukajya ku rwego rwo kuzuka mu mwuka. Imana ishimwe cyane. hanyuma abakristo ndabizi bakijijwe, bavuga ubutumwa, bashumba, bapasiteri n'abandi wese murakijijwe, ariko hari abantu batakizwa by'ukuri. hari abantu batarahinduka rwose completely, batarahinduka. Imana ibafashe kandi Imana ibagirire neza. dukwiye kuhinduka tukagira imitima mishya, tutishushanya nk'abakirahi cyakera, abo tukagira imitima mishya, tukiremamo umutima mushya. umutima mushya w'urukundo, ugwaneza, kwirinda, kugira neza, imbabazi, guca bugufi, kugira ubuntu. uwo ni umutima dukwiye kwiremamo n'umwuka mushya udutuma tugendera mu mategeko y'Imana kandi tukayasohoza mu izina rya Yesu. hanyuma ngo yarinze ibyo kwizera. Imana ishimwe cyane. yarwaye intambara nziza. hanyuma wowe mwene data urimo arwana intambara, ukwiriye kugira intego. ikintu cya gatanu rero ni ukugira intego yo kujya mu ijuru. nicyo cyane bagiye kuvuga, ni ukugira intego yo kwinjira mu bwami bw'Imana. Paulo intumwa yabivuzeho gake. Paulo intumwa mu Bafilipi, Paulo intumwa mu Bafilipi 3:12 ngo si uko maze guhabwa cyangwa ngo mbe maze gutunganywa rwose, ahubwo ndakurikira kugira ngo ahari mfate icyo Kristo yamfatiye. ngo bene data, sinibwira yuko maze kugifata aho, ariko kimwe nicyo nibwi, ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma ngasengera ibiri imbere,
ndamana kugeraho dutanguranwa ngo mpabwe ingururano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo kwavuye ku Mana mu ijuru. Bene data rero intego ya gatanu yo kurwanya intambara nziza no kugira umutima, intego ikwinjira mu bwami bw'iki, mu bwami bw'Imana. Imana kimwe cyane ubwo dufite abantu impamvu bakora ibyaha bagakora ibizira imbere y'Imana, nta ntego bafite yo kuzabona n'Imana mu maso. Nta mwanya bafite wo kuzabona n'Imana ngo barebane gutya. Uwo mwanya ntawo bafite, ahubwo umwanya bafite ni uwo kurimbuka. Hanyuma iyo ufite umugambi wo kuzabona n'Imana maze mugahura ku mugambi bw'Imana, nta gukora icyaha, ugira impuhwe zo gukora iki, ibyaha. Hanyuma ndabashishikariza kugira ngo mugire umutima wo kwikunda. Ntabwo wakunda bagenzi bawe utarikunda, kuko iyo umuntu utikunda ni urwango afite ubugingo bwe. Iyo ukora ibyaha ugatsinda, ugasambana, ugakora ibizira, ukarwana, ukambura, ugakora iki, urwo ni urwango ufitiye ubugingo bwawe. Umuntu rero urwanya intambara nziza akunda Imana ye n'umutima we wose n'ubwenge bwose n'ubugingo n'imbaraga, akikunda kabiri kugira ngo agire impuhwe zo gukora ibyaha. Gatatu, akunda gukunda mugenzi we. Ntabwo akunda mugenzi wawe utarikunda wowe ubwawe. Mana ishimwe. Hanyuma rero gira intego yo kwinjira mu bwami bw'Imana. Gira intego gambira neza umutima wawe wo kujya kurwanya intambara nziza yo kuzabona Imana mu maso. Iyo ukora ibyaha wiyuhagira ibyaha buri munsi ubigotomera amazi, urwo ni urwango ufite ubugingo bwawe kabiri. Ni inzira imwe uba warahisemo, ni icyemezo uba warafashe cyo kutazigera ubona Imana mu maso yawe. Ndasoje rero bene data, tujye gusengana Imana, ariko mubwire ngo uyu munsi kuri itariki ya 31 z'ukwezi kwa karindwi, ukwezi kurangiye kwezi kwa karindwi, isuzume neza niba amanota yawe imbere y'Imana ahagaze neza. Ngiye gukwereka ibintu bivuga nihuta byagufasha kurwanya intambara nziza. Icya mbere, ukwiriye uyu muntu ugomba kwizera Imana. Igihe cyose ukizera Imana n'ubwenge bwawe n'umutima wawe n'imbaraga n'ubugingo. Kabiri, ukarinda umutima wawe kurusha byose birindwa, kuko iby'ubugingo niyo bikomokaho, ariko Salomo yari ku Migani kandi 23. Rinda umutima wawe. Umwanya ufite ni ukurwanya intambara nziza, ni uwo kurinda umutima wawe. Igihe abandi bose barindwa bafite abaserivisi barinda, bafite uburinzi bakomeye, wowe ndagukangurira mwana w'Imana ngo gira umwete wo kurinda umutima wawe kurusha byose birindwa, kuko iby'ubugingo niyo bikomoka. Gatatu, rinda ururimi rwawe, kuko mu Migani 10:11 kuri A no kuri 14b Bibiliya yavuga ngo akanwa k'umutyanzi ni isoko y'ubugingo, kandi akanwa k'umupfapfa ngo ni akaga karimbura. Gira umwete wo kurinda akanwa kawe, kuko amagambo menshi habonekamo ibicumuro. Imana ikugirire neza kandi Imana igufashe. Kane, gira umwete wo kurinda amaso yawe. Iyo yavuze muri 3:1 ngo mbese ngo nabasha ngo nasezeranye isezerano n'amaso yanjye, ngo nabashe no kwifuza iki, umukobwa. Wowe muhungu rero ukifuza abakobwa, wowe mukobwa ukifuza abahungu, wowe mugabo ukifuza abagore b'abandi, wowe mugore ukifuza abagabo b'abandi, iyo si intambara nziza. Rwanda intambara nziza ni uguhunga icyaha. Satani ntabwo amuhunga, ariko ibyaha urabihunga. Hunga icyaha ntaho muzahurira. Hunga icyaha, rwanda intambara nziza guhunga. Nk'uko Yesu yarwaye intambara nziza mu Itangiriro 3:9, yarwaye intambara nziza mu wa karindwi, yakuryamana na muka Potifari yibazisha. Kandi muka Potifari umugabo we yari inkone, ntabwo yabyaraga, yari inkone y'umwami. Umugore nawe urumva iyo tubatira umugore yari arimo. Ariko Yosefu afata decision ngo umva ndi umuheburayo, ntabona kuri cya Imana byose bize gute yarabimaye. None nabashane gukora icyaha kimeze gutyo, nashobora kubiteka Imana yanjye. Nabashane gukora icyaha kimeze gutyo, nkashobora kubiteka Imana yanjye. Imana ni ishimwe, Imana ni hafi cyubahiro. Yosefu afite icyemezo cyo kwibukana arahunga. Mwene data, nta mbaraga ufite za buri mukobwa yambaye ubusa ugahagarara. Imbaraga ufite nizo guhunga, ukirukana ugahunga, ukareka icyaha n'igisa nacyo. Ndasoje rero, hanyuma izi nyigisho nahawe rero ni ubutumwa bukomeye ubwiteho, kandi wumvira Imana, kandi Imana izakugirira neza. Menya uko urwana rero, ntabwo umukristo arwana intambara y'amagambo y'amahane y'umujinya, ahubwo arwanisha intwaro z'umwuka. Ukwiye kumenya icyo
ukurwanya ninde icyo rwana n'iki ni umugingo bwawe kabiri ukurwanya ninde ni satani gatatu rero ukwiriye kurwana nk'uko imana ishaka ukarasaho bikwiriye kane ukambara intwaro z'imana zose zisana mu Efeso 6:10 na kabiri kwambara ubukenyero kuri ukanda gucyanwa n'ikindi gishingira gituza ugakwambara inkweto azotumwa bizabwa muri ubuteguzo ukambara kwizera nk'ingabo idukingira imyambi y'abamubi ukambara ndetse n'ingofero ukambara inkota y'umwuka ijambo ry'Imana ugasesha umwuka iteka mu buryo bwo gusenga no kwinginga ukaba maso ugasera bera bose Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro ukambara intwaro z'Imana zose zatuma utsinda intambara nziza ukarwana intambara nziza uko Imana ibishaka hanyuma intwaro z'umwuka iyo uzirwanishije nabi satani arazikurashisha yazikurashije rero biba bibi cyane kandi ntabwo bigenda neza reka dusenga Imana rero wewe wumva rero utsinzwe ijambo ry'Imana upfukame dusenga Imana mwene data dusenga Imana Yesu arakumva kandi arakureba arakugirira imbabazi hanyuma nsoza ndabwira yuko wowe utakata subscribe wiyandikishe ujye uhabwa ubutumwa bwiza ducisha kuri channel ya Gura Ukuri Online TV Imana humugisha kandi muhezagirwe uyu wari umunsi wa kane w'amasengesho y'imisi 40 kwiza ubusa turacyakomeje Imana ibahe umugisha Mana yanjye Mana ishobora byose uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa ndagushima ko abanye nanjye reka umwuka wera agende yemeze imitima y'abantu abemeze iby'icyaha no gucyanuka n'amateka kandi abemeze kwija mu bwami bwawe data wahagakiza utarakizwa bakize je namaze mufite yakwemeza abantu ahubwo wowe iteka wemeze imitima yabo kandi ubahereze imbaraga zinesha icyaha imbaraga zibane nambara nziza mu ngo zacu mu kazi no hirya no hino turwane mu buryo uwiteka ushaka urakoze kubyumvishe ibyo mbasabiye Afurika isi yose n'u Rwanda muri rusange mu izina rya Yesu amen amen